ushobora kuba wumva ubuzima bwarangiye cyangwa se wumva ufite ikibazo runaka, ariko ndagira ngo nkubwire ngo hari Imana, hari Imana, hari Imana mu kwizera, hari Imana mu gutabarwa. Buriya ntukajye wicara ngo wumve ngo ubuzima, nimba uyu munsi uhuye n'ikibazo runaka, uyu munsi nimba wumva utameze neza, uyu munsi nimba wumva uremerewe n'ibibazo, ubona nta nzira, ubona nta mbese inzira zose ubona zifunze, wikiheba, byose birashoboka imbere y'Imana, byose birashoboka. Hello guys, nkuko tubimenyereye bakunzi ba Cynthia TV show, nongeye kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana n'umugisha. Ndizera ko mumeze neza mwese, kandi n'utameze neza biraza kumera neza. So uyu munsi rero ndashaka ko tuganira, murabona ko ndi jyenyine, nakoze jyenyine. Ndashaka ko tuganira ku kintu bita kwizera, kugira ibyiringiro se, ibintu nk'ibyo. So mbere na mbere rero ndashaka kubashimira, ndabashimira ko mwatweretse urukundo rudasanzwe, mwatugaragarije ko mwadukunze. Ndabashimira, mwarabibonye ko twageze abasubscribe 1000. Ikindi nyine mukomeze mudusupportinge, mukore subscribe, like na share na comment, kandi mudufashe no gusharinga. So ni inkunga ikomeye, muzajya mwa muduteye inkunga. Ndashaka kubabwira ku kintu cyo kwizera. Hari igihe ujya wicara ukumva urihebye, reka mbabwire, buriya mu buzima iyo wumva uzaba ikintu runaka, mvuge n'urugero, nk'ubu njye nicaraga numva nkumva nzaba umukire, nkumva nyine nzaba umuntu udasanzwe, ariko nkavuga se bizahera he? Rimwe na rimwe nyine nkacika intege, nkavuga nta nzira nake, ako nta mpamvu yo kwiheba. Tugomba kwizera Imana. So mbere y'uko tunatangira tuvuga kuri icyo kintu cyo kwizera Imana, reka dusenge. Mwami ndagushimye, ndaguhimbaje ko wabanye natwe ukaturinda, tukaba tugeze aya masaha turi bazima. Hari benshi barwaye bari kwa muganga, hari benshi bavuye muri uyu mwuka, ntago nta bidasanzwe tubarusha, ntago ari uko turi abanyabwenge, ntago ari uko dukora ibikorwa byiza by'indashyikirwa ku buryo twebwe wadusigaje. Mwami rero turagushimye ko wongeye kudutiza ubuzima bwo kubaho, tukaba turi guhumeka umwuka bazima. Nkweretse abarwayi bose, abafite ibibazo bitandukanye, abaremerewe, buri umwe wese ubabaye ufite agahinda, mwami umusange, umwegere, umukize. Nta wundi wagukiza atari wowe mwami Imana yacu. So tugiye gukora ikiganiro, mwami ubane natwe, turinde iki kiganiro, tubere ikiganiro cyiza cy'umugisha, kirimo amahoro y'Imana, ibyiza by'Imana, umugisha wawe, urukundo rwawe, imbaraga zawe, wigaragaze muri iki kiganiro. Ni mu izina ryawe Yesu mbisabye, amen. Nari ndi kuvuga mbere y'uko dutangira, nashaka kubanza gusenga. Reka nkubwire, ushobora kuba wumva ubuzima bwarangiye cyangwa se wumva ufite ikibazo runaka, ariko ndagira ngo nkubwire ngo hari Imana, hari Imana, hari Imana mu kwizera, hari Imana mu gutabarwa. Buriya ntukajye wicara ngo wumve ngo ubuzima, nimba uyu munsi uhuye n'ikibazo runaka, uyu munsi nimba wumva utameze neza, uyu munsi nimba wumva uremerewe n'ibibazo, ubona nta nzira, ubona nta mbese inzira zose ubona zifunze, wikiheba, byose birashoboka imbere y'Imana, byose birashoboka imbere y'Imana. Umunsi umwe Imana iyo yaguhaye ubuzima, Imana iyo yagutije guhumeka umwuka wazima, ukaba wumva ntaho urwaye, ntaho babara, ukumva nyine uri muzima, jya ushima Imana, jya ubishimira Imana, kuko haba hari benshi ubundi
Sinzi ukuntu abantu dufata ubuzima, njyewe abantu benshi twatwawe n'amafaranga, twatwawe no gushaka amafaranga, twatwawe n'irari ry'amafaranga, ariko njyewe ntago mbona ko ubuzima abantu benshi babugize amafaranga, ariko ntago mbona ko ubuzima ari amafaranga. Njyewe amafaranga nemera, ubuzima nibwo njye mbona ko ubuzima ariyo mafaranga. Sinzi impamvu abantu benshi, umuntu wese amafaranga yabaye amafaranga. Ntago bino bintu byo kuvuga ngo turatwarwa n'amafaranga, ikintu cyose urasaba umuntu service runaka, urabwira umuntu wamfashije aka kantu, ni amafaranga. Reka nkubwire, ubuzima ntago ari amafaranga. Ubuzima ni uko uri muzima, uhumeka umwuka bazima, ntacyo urwaye, ntaho babara. Iyo ufite ibyo bintu, nta kintu na kimwe utabasha kugeraho. So ndagira ngo mbabwire, umunsi umwe nabayeho mu buzima bugoye, ubuzima bubabaje, ubuzima bwari bugoye cyane. Iyo nicaye nkatekereza ubwo buzima nari ndimo, natekereza n'ubu ngubu, mpita mbona ko ubuzima, amafaranga ntago ari bwo buzima. Ubuzima ni ukuba wowe ufite uyu mwuka, uri guhumeka umwuka bazima nta kibazo. Iyo ufite uyu mwuka ubasha gukora ukabona aya mafaranga, iyo ufite uyu mwuka ubasha kugera kuri buri kimwe cyose. Ntago waba utari muzima, waba urwaye ngo ubashe kugera, ngo ubashe kugira icyo ukora, kuko nyine uburwaye. So ndagira ngo mbabwire ngo tugomba kwizera Imana. Kwizera, ndashaka kubabwira ku kintu kijyanye no kwizera. Kwizera ubundi ni iki? Mwebwe mubifata nk'iki? Njyewe ikintu mfata nko kwizera, kwizera ni ikintu uba wizeye ko iki kintu kizakunda uko byakunda, uko ariko kose, mu gihe runaka. Uyu munsi ushobora kuba ubayeho nabi, utotezwa, uca hariya kiriya kiranuka, wakwicara ntutwicare uruhande. Uyu munsi nyine icyo ukoze cyose ukabona abantu ntago nyine ntago bari kukwakira muri sosiyete, ukumva ko ubuzima nyine burangiye, ukagenda ugatwarwa n'icyo kintu ngo njyewe. Reka mbahe nk'urugero. Nk'ubu nyiga ndi umunyeshuri, hari umuntu ajya kumbwira ngo umva ngo sha nguranuka, umva nkurana iyo kompleksi hahandi. Nyine najya ku ishuri kwa kundi abanyeshuri bajya gukina, njye nkicara nkavuga mana na nyine nkanga gukina, abandi bakajya gukina, nkahora nicaye. Kubera iki? Wa muntu yarambwiye ngo ndanuka, ndavuga noneho se ninjya gukina nkakina n'abandi bana nkabiri ibyuya, nzanukira klasi yose, nzanukira ishuri yose, umva ishuri ryose, nkurana iyo kompleksi n'abanyeshuri bose twiganye barabizi. Ntago nigiraga nyina na rimwe. Kubera iki? Hari umuntu wambwiye namunyira iruhande, cyangwa se noneho yari wa muntu tubana mu buzima, nakwinjira mu nzu nawe yakwinjira ngo ninde uvuye aha, bakamubwira ati nunuze, atumva haranuka nk'agasamunyiga, uranuka nk'agasamunyiga, soka. Urumva nakuranye ibyo bintu hahandi iba kompleksi ku buzima, ku buryo ki n'ahantu natinyaga no kwicara mu bantu, ku buryo ki nabaga numva nyine ninkwicara iruhande ndaba ndi kukunukira, ninkwicara iruhande urambwira ko ndi kukunukira. So nkumva nkahora nigunze muri jyewe, numva nyine nta muntu, umva kuvuga byari ikibazo, kugira nyine kuba namuvinga nk'abandi ngo ubone ngo nakina nk'abandi, nkabona ni ikibazo. Umva nyine nimbikora ibyo bintu ndimo ndabangamira abantu. So, ushobora kuba urumva nk'icyo kintu yambwiye cyatumye mbaho mu buzima nyine bwo kwiheba, kumva ko nuka, kumva ko umbona wese ambona ko ndi kunuka, ahantu hose nciye nkumva bari buvuge ko ndi kunuka, bituma meranwa n'ibyo bintu, bituma nguma muri ibyo bintu,
bituma na ha handi nyine ubuzima bwose naciyemo nahoraga meze gutya kugira ngo nagire uwo nukira umuntu namubona ari nka hariya nanjye nkagira nka kata kugira ngo ataza kuvuga ngo ndamunukira so ushaka kuba uri muri ubwo buzima cyangwa se hari abantu badukomeretsa bitandukanye abantu batubwira ibitandukanye ni byinshi umuntu aba yarabwiwe ni byinshi umuntu ahura nabyo bituma nyine yumva ko ubuzima nta buhari bituma yumva ko nta kintu yageraho bituma yumva ko nta kintu yakora kubera amagambo y'abantu burya mbwira n'abantu badukurikiye n'ujye ujya kubwira umuntu ijambo cyangwa se ukabwira umuntu defo y'umuntu ushaka kuvuga defo y'umuntu ubanze uvuge ibi bintu ngiye kuvuga nta kintu biri bwangize kuri uyu muntu nta kintu biri busesereze ku buzima bw'uyu muntu ni byiza kubanza kubwira umuntu ikintu watekereje cyangwa se ikintu wamaze gusesengura kuko ushaka kwicara ukavuga ngo runaka buriya kunameze buriya nubwo yigira kuriya numukecuru nubwo avuga kuriya numukecuru nubwo agenda kuriya kirashaje yigira inkumi yigira umwana muto yigira ukabivuga wowe wumva uri gushimisha cyangwa se urimo gushimisha amarangamutima yawe wa muntu ntabyumva hari igihe atazabyakira neza muri we azicara avuga ese koko ndashaje ese koko ibintu nkora nyine bitume hari ahantu hari iki hari ibintu muri we bizamusubiza inyuma hari ibintu bizapfa muri we kubera iki kubera amagambo rwa rurimi rwacu dupfa kuvuga ukabona nimbubonye erega reka mbabwire ntago nimba ubonye defo ku muntu ntago ari ngombwa ngo wicare uvuge defo y'umuntu mu bandi cyangwa se unayirate nyine ubivuge nko kumutranga nimba ubonye defo ku muntu hari uburyo bwiza wamubwira ati ariko rero Cynthia ndeka nkubwire ufite aka kadefo hari uburyo ki aka kadefo wagakosora cyangwa se wakareka ariko uticaye ngo buriya runaka nubwo aba yicaye hariya nubwo yigira kuri hari nk'ibintu bijya biba muri karitsiye ugasanga abantu baricaye bagiye nko ku ahantu runaka muricaye muri nko kuganira cyangwa se abamama ugasanga uricaye mwicaye kuri mugenzi wanyu ugasanga uravuze buriya rero Cynthia umugabo we ameze gutya na gutya buriya rero Cynthia umushuti we runaka hanyuma noneho na wa wundi mwavuganaga mwahoze muvuga nawe harimo abantu burya iyo tuvugana n'abantu cyangwa se tuganira n'abantu ntabwo abantu bose ariko bazabika ibyo bintu oya hari igihe azaza avuge yiyongerereho ibindi ngari ku senta azavuge uziko bavuze kumeze gutya uziko bavuze ko mu rugo wawe biba bimeze gutya uziko bavuze urumva nyine aze yongereho nibyo mutavuze aze akubiteho nibindi wa muntu nyine we azumva ko mwamuvuze ajya tambuka yumve mwaramuvuze ajya tambuka nyine ubone ntabishimiye kuki twakora ibyo bintu kuki tutaganira ku ijambo ry'Imana kuki tutakwicara nk'abantu uwo ari we wese nyine twavugana cyangwa twahuza urugwiro tukavuga ku bitwubaka tukavuga ku byubaka pana kuvuga ku bisenya ku muntu kwicara ku muntu cyangwa se kwicara ukavuga ngo runaka niki hari inyungu bituzanira njyewe nk'ubu ngubu dushaka kwicara nkavuga rero nshuti yanjye n'ibiki bimeze gutya na gutya fite proje n'iyi wanera hari byinshi twaganiraho ariko tuta agiye gusenya ku muntu tutavuze ngo umuntu runaka afite iyi defo ameze gutya nimba ubonyeho umuntu akadefo muganiriza umubwira ati runaka hari uburyo ki nakugira inama y'ukuntu wahinduka nakugira inama y'ukuntu wakora ibi bintu nakugira inama y'uko wakwitwara muri ubu buzima ntago ari byiza
guhita nyine umujyana mu bantu cyangwa se ngo umwicareho mutrange naga ari byiza burabicinege buriya nimukagene ngo ikintu cicinege abantu gituma abantu benshi banacika intege rimwe na rimwe no gushaka ubuzima bikananga n'uru rurimi ururimi ruravuga rukora ibintu rukora ibitangaza umva uru rurimi ariko nawe bavuze uwari we wese nubwo umuntu yakuvuga nubwo bavuze ngo nanuka nubwo iyo nza ku byaranyishe pe byaranyishe ariko narakomeje iyo rimwe na rimwe umva sinajya no kwishuri kubera iki kubera bavuze ndanuka ngavuga nusu ubu abana bishizanje nibabona kunuka nibumva nuka cyangwa se tica akavuga ndanuka nibiki ako noneho ikintu nanone cyatumye ngira ibyiringiro ndavuge se kuki uyu muntu ari we uhora uvuga ngo ndanuka kuki ari ubivuga nyine nabyo mbyibazaho so ibyo nabyo maje kubyibazaho ndabijajinga ndavuga bishobora kuba atari ikibazo cyo kunuka ari ikindi kibazo dufitanye so ndabyihorera ndakomeza ubuzima gusa rimwe na rimwe nanone hari igihe umuntu akuvuga amagambo bikagutera gukora cyane no gushyiramo imbaraga kubera ya magambo yavuze kugira ngo uzagere ku kintu runaka rimwe na rimwe nubwo mvuze ngo kuvugwa n'ibiki n'ibibi rimwe na rimwe hari igihe bituma nawe biguha motivation bikagutera imbaraga zo guhora wumva nyine ushoboye hari icyo wakora so rero ikindi kintu buriya muri ubu buzima tugomba kurwana nacyo no guhansoringa nacyo ubuzima bwo kwizera buriya uzabeho wizeye uzabeho ufite intego uzabeho uvuga ngo uyu munsi meze gutya ejo ntago ariko nzaba meze uyu munsi ifite 5,000 kuri konte ariko mu cyumweru gitaha ndabafite 10,000 kuri konte cyangwa se mu cyumweru gitaha ndabafite indi ntego uyu munsi najya muri primaire nize ndayirangije ejo bundi ngomba kujya muri secondaire nkayirangiza nyine ugahora ufite intego ninyirangiza nzakora iki ugahora ufite mu kwizera kandi burya kwizera iyo wizeye hanyuma ukanasenga byose birashoboka ubu buzima nta kintu kidashoboka sinzi bajya bavuga ngo inzira z'Imana zirenga 1,000 iyo ufitemo kwizera ni ukuri ubuzima bwose waba ubayemo ushaka kuba uri umukozi wo mu rugo ushaka kuba ufite ikibazo runaka mu kazi duhura n'ibibazo byinshi bitandukanye umuntu ushaka kuba ufite n'ikibazo mu rugo ushaka kuba ufite ikibazo nyine runaka ikibazo cya credit imva umuntu wese umuganirije muri ubu buzima ntago yabura ikibazo ntago wasanga byose bimeze neza ariko ukumva urihebye ushaka kuba wumva ubuzima nyine bwarangiye kumva ucitse intege oya wicika intege kora uyu munsi ushaka kuba ufite kimwe muri icyo kibazo mbuze uvuga ndi umukozi wo mu rugo ubusa ubu buzima nzabuvamo gute ndi umukozi mpembwa yangaya ubuse reba aho ibintu bigeze umuceri ubungubu ngira ngo ugeze wenda nko ku 45,000 wenda nimba ari make umuceri waranabuze akavuga sinkorera n'agafuka k'umuceri ukumva nyine ubuzima kumva ubuzima burarangiye ushaka kuba uri umukirina ubona nyine ubuzima butazarangira shiti yanjye ubuzima sinzi uko nakubwira ubuzima uyu munsi naba ndi umukirina ejo mwisanga ndi ministiri uyu munsi naba ndi umukozi wo mu rugo ejo nkasanga mfite company yanjye runaka byose birashoboka nta kintu kidashoboka ariko byose tubigezwaho mu kwizera mu kubaha
mu gusenga mu guca bugufi muri ubu buzima nuca bugufi ukubaha ugasenga nta kintu na kimwe utazageraho kubera ko ibyo usabwa nk'umuntu uzaba wabyubahirije ntago rero uzicara ngo upange ngo ngiye kujya kwiba nujya ngo wumve ngo niwiba urabona amafaranga uzaba umuntu ukomeye no ntabwo uzabigeraho ubuzibye uzabuhemutse nta mugisha azakwifuriza burya mu bintu dukora byose tubifashwamo n'abantu munavuga mukoreye iki Imana iguha umugisha uriya mwana aritonda Imana ijye imuha umugisha uriya mwana aca bugufi n'umwana ufite ikinyabupfura hari nko kuntu ujya nko muri bisi ugasanga umusaza arahagaze wowe uri umwana muto ufite imbaraga ugasanga wowe wibereye kuri smartphone can you imagine umusaza w'imyaka 60 kuba yaba ari muri bisi ahagaze nta mugongo abantu bageze aho baba bamaze gukura wowe w'imyaka 20-30 cyangwa se imyaka 10 ukagumya wicaye umusaza akagenda ahagaze nk'ibyo bintu rese uwo musaza urumva azakwifuriza umugisha ntago azakwifuriza umugisha nta n'ikintu azakwifuriza ariko numuhagurukira umusaza azagira amarangamutima avuga ati uyu mwana aracyafite kubaha uyu mwana aracyafite indangagaciro z'ubunyarwanda yamagurukiye azakwifuriza imigisha azakubwira ati mwana wanjye icyo uzakora cyose kizatera imbere mwana wanjye uzagera azagukwaturiraho amagambo meza y'ubuhanuzi akomeye so ibintu byose dukora rero tugomba gushyiramo kubaha kugenda kubaha abantu ikinyabupfura indangagaciro za kinyarwanda byose ibyo byose tugomba kubikora rero nta mpamvu yo kuvuga ngo ndihebye ubuzima burarangiye oya kora byose birashoboka uri muzima nk'uko natangiye mbibabwira uri muzima ufite uyu mwuka ufite amaboko ufite imbaraga Imana ako kugira ngo mwe ubundi nushaka kwiga ubuzima icyari cyo cyangwa ugashaka kumenya ubuzima icyari cyo uzajye kwa muganga shuti yanjye uzajye kwa muganga uje za CHK uje za Faisa uje ahantu hose uzajya kwa muganga hatandukanye uzahigira ubuzima uzamenya ubuzima ubundi icyari cyo uzamenya uyu mubiri icyari cyo nibyo mbabwira ikintu cyose wakora udafite ubuzima udafite kuba uri muzima ntacyo cyakumarira uzamenya ubuzima n'icyo ubundi uzasanga umuntu arwaye amanitse amaguru umuntu akubwira ati ubwonko bwanjye bwarimutse w'umupapa maze imyaka ingana gutya byaragenze gutya uzabona uzajya indera uzasanga umuntu yarameze gutya yarameze neza yarafite ubwenge yari umunyabwenge ariko usange yarasaze usange nyine nta ubuzima cyangwa se amafaranga n'ubuzima ntaga amafaranga nyine uko tuyavuga cyangwa se uko tuyagenera agaciro ntaga ubundi ubuzima niyo mafaranga nicyo kintu cyambere iyo ufite ubuzima ubu ufite amafaranga utaziheba ngo ngende umukene ngo ngende umutindi hari igihe tubamo mu buzima ugasanga natwe twiteye kuba n'ibyo bintu ugasanga umuntu aricaye wumva ukabona nk'umuntu yibereye muri siporo kavuga bari ababahazi babahaza amafiriti babahaza imiceri babahaza iki sheri uramutse unagiye mu rugo ushaka gusanga wamurushije no kurya neza ni ukuri kw'Imana ntukajya ubona umuntu ngo ari mu nzira cyangwa ngo ubone umuntu yicaye mu modoka ngo utangire uvuge ngo uriya ni umukire ngo uriya ngo ni ibiki ntabwo ubuze uko abayeho uzi ko ushaka kuba wowe uri kurya inyama zawe ikiro ukibonye ubabaye ukabasha kukirya wiwakana kibona byoroshye ariko akaba atakizirya izo nyama ubwo urumva ubuzima ari iki ubuzima ni ukuba uri muzima uri gukora bikemera uri gushaka izo nyama bikemera uri gushaka gufayitinga nawe ushaka ko hari aho wagera bikemera nibwo buzima so nukajya ubona umuntu ngo ukumva wowe
wariye wanahaze ukumva ntushaka no kujya muri iyo sport nukubera iki udashaka kujya muri iyo sport jya muri sport genda ukora buri sport ntago ari ukuvuga gukora sport ntago ari ukuvuga ngo urahaze cyangwa se urashonje oya sport ni nk'iyindi mikino yose rero kuri ibyo ngibyo shuti zanjye mureke twizere ijambo ry'Imana dusenge byose mu gusenga nawe icyo gipango rega wakigira ese ni cyakubera icyo gipango wakigira hari n'ibindi twishyizemo ngo ngabakirengo nabagome ngabakirengo nabana babi ngo umukirengo ntihaguha n'igiceri kijana ariko ubundi cyangwa se ukavuga ukicara ukavuga ngo he ngumva ngo uriya yarakize ngo yaradutaye ngo yaratwibagiwe ngo ibiki ngo amaze gukira ngo amaze kugira gute ngo nta muntu afasha ariko ubundi uriya muntu tuvuge mwaravukanye mwarakuranye mwariganye byose nyine byarabaye muri kumwe yakize urihe we wagiye ugakora ugakira ukava mu magambo uzi n'ikintu abantu gituma tudakira cyangwa tugatera imbere n'ururimi rwacu ururimi uricara cyangwa se ukicara we nguriya ngamaze kugera hariya ngo kandi ngo yarameze gutya ngo none se nyine ko yarameze gutyo ubu ngubu akabameze gutya wa aho kugira ngo wicare uvuge ngo runaka ibyagenze gutya na gutya wowe wagiye ukamubaza wabigenje gute pana kugenda ngo umubaze ngo wicare ngo umuvuge ngo byagenze gutya ngo yaciye hango wowe wagiye ukamusanga ukamubaza ese ko twakuranye ko tuziranye wabigenje ute kwatakanga kukubwira inzira yaciyemo kwatakanga kukubwira uko byagenze ntago yakwanga kubikubwira ahubwo twebwe usanga twariremye mu ikintu cyitwa ishyari ubugome ubutindi ukumva nimba mugenzi wawe ateye imbere ntubyishimire ahubwo bikakubabaza bikaba ikibazo kuri wowe ubwo urumva ntuzanasinzira uzarara uvuga ntuzanajya no gukora yewe genda ukore nimba runaka yarakoze agakira wowe uravuga iki nawe genda ukore nawe uzakira kuki se we byemeye wowe kuki bitakwemera aho kugira ngo uvuge herere kariya twari uriya twariganye mwariganye nyine ushaka gusanga ahubwo wari no gukira kumurenza ahubwo bya bindi byabirigwamo uragira burabona bitanu ubonye bitanu uragiye urayanywereye urayasindiye cyangwa sura nayangije uyariye nabi suna yanywereye suna yangije ariko uyariye nabi nk'uko narindi kubibabwira tugomba gukora cyangwa se tukifurizanya ibyiza ntago ngiye senti ngomba kubona muturanyi wanjye cyangwa se mugenzi wanjye dukorana mu kazi na yateye imbere ngo nindangiza numve ko ni ikibazo numve ko ngize ishyari numve ko hari icyo andushije numve ko ari iki ahubwo tujye twishimirana muri ibyo byose nimba Imana inteje imbere nkagira amahirwe nkagira umugisha runaka cyangwa se njyewe cyangwa wowe wikumva ko ari ikibazo ahumva ahubwo umva ko ari umugisha mugiriwe muri iyo sosiyete murimo umva ko ari amahirwe mugiriwe mwese nicyo kizadufasha gutera imbere nicyo kizadufasha kugira ubumwe nk'abanyarwanda nicyo kizaduha urukundo nk'abanyarwanda nta mpamvu yo kuryana nta mpamvu yo kugirana amashyari n'ibiki byose ibyo tuzabyibagirwe rero reka dusoze ikiganiro ariko nitwasoza navuze nko ku kintu kimaze iminsi kisirikira nka nimba hari nuze numvishe iki gurupe nimba ngo cyariye abantu amafaranga za online ni 30 n'ikindi kikampani nago nimba ari SDT wati nago ndi kukibuka neza ukabona nka biriya bintu ukaza ukambwira ngo rero nabonye business nk'iri nta makuru yayo ufite
nta kintu na kimwe ufite uzi wizeye ukabijyana mu mugenzi wawe urumva ubumushoye ni ukuvuga ngo nimba ubonye nk'akantu keza cyangwa akazima kateza imbere mugenzi wawe jyubanza nimba wowe wanakagiyemo jyubanza ufata amakuru umenye ngo si iki kintu ngiye kujyana mu uyu muntu nta ngaruka naki nikigira ingaruka nazafata nk'undi muntu wamushutse akamujyana mu bindi bintu bitari sawa tugomba kwitonda rero tukagira urukundo tugasenga hamwe no kwizera byose birashoboka nimba uri umukozi wo mu rugo icara wizere ko ejo uyu munsi uri gukora akazi ko mu rugo ejo uzaba umuntu runaka ejo uzagira urugo rwiza ejo uzaba umuntu udasanzwe uzaba umuntu ukomeye nimba ufite akazi uri guhembwa 30,000 cyangwa 40,000 ukaba uvuga ngo nta nubwo ari kuvamo agafuka k'umuceri nta mpamvu yo kwiheba ngo wumve ucitse intege noneho ubireke uyoboke inzira y'ubujura ho yahatana kora komeza ugire imbaraga byose birashoboka nta kintu kidashoboka iyo ufite ubuzima iyo umeze neza byose biba bishoboka uyu munsi mu gitondo wakumva ubaye undi muntu uyu munsi dushaka kumva runaka abaye undi muntu kubera iki n'ukwizera nta gucika intege kandi uniyaturireho amagambo meza wicare ka kazi ugakore mana nubwo ndi muri aka kazi mana nubwo aka kazi katanejeje mana fite ibyiringiro fite icyifuzo mana nizeye ko hari aho uzankura hari aho uzangeza nizeye ijambo ryawe waravuze ngo nta wakwizeye cyangwa nta wakwiringiye uzigera akorwa n'isoni usengere mu kazi kawe uhimbarize mu kazi kawe ibyo byose ibyo bizaguha imbaraga zo gukora kandi zo kugerana kure byose hose kugera kure hose hashoboka niyo mpamvu rero icyo wakora cyose akazi kose wabona udafite kwizera udafite gusenga udafite imana udafite icyizere runaka nacyo kakumarira ushaka kuba ufite akazi gahemba 5,000,000 nk'abafite akazi gahemba 5,000 nkakurusha kubaho neza kubera iki mbayeho mu kwizera mbayeho mu gushima Imana mbayeho nyine mu cyizere kandi cyizere kirahinduka kikaba ibikorwa iyo wizeye ngo Imana izakugira umuntu runaka cyangwa izagukorera ibidasanzwe cyangwa izagukorera ibikomeye ntago Imana igiye dukoze isoni ntago tujya dukorwa n'isoni icyo nababwira dusoza rero nababwira ngo mureke twizere Imana twiringira Imana hamwe no gusenga byose tuzabigeraho mwami twagushimye kwabanye natwe muri iki kiganiro twaganiriye neza hari byinshi tubonyemo hari byinshi twize muri iki kiganiro mwami wanje databuja mwiza ndagusabye mweretse buri wese mwami wari ufite kwiheba buri wese wari ufite gushidikanya buri wese utarunejejwe n'ubuzima bayemo buri wese wafataga ibintu uko bitari buri wese wari uri mu nzira yarataye ibyiringiro byawe reka umugarure kuri wowe reka wigaragaze nk'Imana bana natwe kandi utugirire neza uduteze imbere mu byo dukora mweretse abarwayi mwami mweretse buri wese wumva ko ubuzima burangiye wumva ko ubuzima ari aho burangiriye mwami muhi ibyiringiro muhi imbaraga ongera umusubizemo imbaraga ongera umuhi icyizere kidasanzwe ongera umugire umuntu udasanzwe mwami wanjye ni wowe twakwiringira ni wowe muganga uruta abandi bose ni wowe mana n'ukuri ya byose uri hejuru ya byose uri hejuru y'amajuru mana rero nguhaye uri umwe wese shimira na buri wese wakurikiye iki kiganiro cyanjye mwami umuhe umugisha ibyo yakoze byose kudutera inkunga gukora iki byose mwami ubimuhere umugisha ndagushimye n'imyiza.